Mbahaye ikaze mu kuri kiganiro ndashyirwa za karere ka Nyaruguru. Ubuhinzi bw'icyayi mu karere ka Nyaruguru bugeze ku rwego rushimishije. Ibi akarere ka Nyaruguru kabifatanya n'abafatanyabikorwa banyuranye bari mu karere ka Nyaruguru ku isonga hari Sikoni ifasha abahinzi bo mu karere ka Nyaruguru gutera icyayi mu mirenge ya Mata, Kibeho, Munini, Busanze n'ahandi. Mu gufasha abaturage, buri wese ahabwa amafaranga 900,000 kuri hegitari akazayishyura atangiye gusarura. Ibi bitumye abaturage batuye akarere ka Nyaruguru bishimira ku buryo bufatika gutunga icyayi bitabagoye. Byinshi ku buhinzi bw'icyayi mu karere ka Nyaruguru ku bufatanye na Sikoni nibyo tugarukaho muri iki kiganiro indashyirwa za karere ka Nyaruguru gitewe Brezi Kigabo ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Umushinga Sikoni ni umushinga ukorera mu karere ka Nyaruguru ukaba utera icyayi ku bahinzi bo mu karere ka Nyaruguru Te Villageois. Uyu mushinga ushamikiye kuri Wood Foundation y'umushoramari Sir Ian Wood watangiye gukorera mu karere ka Nyaruguru mu mwaka w'2017. Uyu mushinga ugamije guteza imbere abaturage mu karere ka Nyaruguru binyuze mu buhinzi bw'icyayi. Mbere yo gutangira, abahinzi barafite imirima y'amashyamba ashaje ataragitanga umusaruro. Sikoni kugira ngo ize mu karere ka Nyaruguru habanje gukorwa ubushakashatsi, dusanga ubutaka bwaho bwo mu karere ka Nyaruguru ari ubutaka busharira, ariko nubwo busharira n'ubutaka buberanye n'icyayi. Aho rero ku bufatanye na inzego z'igihugu nibwo Sikoni yaje gukorera muri Nyaruguru, aho twatangiye kuza kuhakorera muri 2017. Sikoni rero ni umushinga ufite inshingano yo kuvugurura imibereho myiza y'abaturage ba Nyaruguru mirenge dukoreramo binyuze mu buhinzi bw'icyayi, aho umuhinzi tumuha inguzanyo y'igihe kirekire kugira ngo ashobore kubyaza umusaruro ubutaka bwe atajya abyaza umusaruro cyane cyane kubona muri Nyaruguru hakirimo ubutaka bwinshi bw'amashingi ubona ko butabyazwa umusaruro. Nyuma yaho Sikoni igereye mu karere ka Nyaruguru uyu munsi igeze heza. Aba bahinzi bafasha mu guhinga no gutera icyayi binyuze mu nguzanyo bahabwa 900,000 kuri hegitari. Kugeza ubu tumaze gukora kugira abahinzi 1,968 bakorera ku buso bwa hegitari 1,634. Ariko aho naho tugeze muri iyi myaka tumaze dukoreramo, iyo ubaze nk'amafaranga dutanga yazamuye umubare w'abantu babona akazi. Aho nko ku munsi ushobora kuba dufite abakozi 1,500 bahoraho bari gusoroma icyayi, abandi bakora mu mapepiniyeri, abandi bahinga mu cyayi cy'abahinzi. Urumva ko ni ikintu gikomeye cyazanye gutanga akazi. Ariko hejuru y'ibyo nanone Sikoni ubwayo ikagira abakozi barenga 100 bahoraho. Abatangiranye na Sikoni mu karere ka Nyaruguru uyu munsi batangiye kweza ndetse bari gukirigita ifaranga, baranyuzwe nk'uko bo ubwabo babyitangariza. Mbe agashyamba natemagamo n'agatemeragamo nk'imyaka 2 ngakuramo nk'imifuka nka 20, icyo gihe amakara yari 5 akavamo nk'100,000 gusa. Ariko mu by'ukuri umusaruro w'icyayi uragenda neza, mu byose igihe mbona ibiro 190, urumva ku kwezi hari ibiro 800, amafaranga asigana 189 baduhembera ku kwezi. Oya ni ku kiro, kuri kilogaramu imwe ni 189 asigara bamaze kutukata, ugakurusha n'ibyo biro 800 urumva amafaranga mbona ku kwezi. Turabishima cyane. Ubu hari itandukanyirizo ririmo. Njyewe nkiri ntarahinga nari mfite nyine aho nahinze hari amashinge araho, ariko uyu munsi hari icyo cyayi. Mu baturage batuye akarere ka Nyaruguru ndi umwe utanga akazi. Ubwo rero urumva ntabwo ntanga akazi, jye nicutse. Ikindi ntabwo jyewe nk'ubu rwose muri uru Rwanda urazi ko hari abantu bashobora kuba bari gutangirwa mituweli, ariko jye ntabwo nkiri umutwaro kuri leta. Ntanga mituweli ntarinze kubwirizwa kubera icyayi. Uriya wenda uwo musozi nari mfite w'ishyamba ntabwo nta musaruro wavagamo, kuko nta biti byari bishimishije byari bihari. Byari bya biti mugabo umuntu agenda agonda ashakamo twamushingiriro. Nta giciro nakubwira wenda ngo cyanganaga gutya mu mwaka, ariko wenda
uko byaba kose ntabwo mu mwaka nk'itatu itanu n'ishyamba nk'aka risarurwa nari kugomba kuba mfitemo nk'ibihumbi ijana mu myaka itanu. Uyu munsi jyewe ku kwezi hakirimo amafaranga ngomba guhemba abakozi amafaranga yose y'umusaruro wanjye ku kwezi ibihumbi ijana. Kuri ukubye n'umwaka urumva amafaranga kwa afatika ni hafi miliyoni gutyo ubona ishyamba ahantu hari ishyamba ubundi risarurwa mu myaka ine cyangwa itanu ariko nabwo rikaba ritari ishyamba kuko ntiryakorerwaga abantu ntabwo twari tuzi gukorera amashyamba kugira uburyo amashyamba byari umusaruro ariko ubu ngubu aho nahashyiriye icyayi icyayi kirabyara umusaruro ubu ngubu maze kugera nko kuri toni n'igice mu kwezi. Abahinzi b'icyayi kufatanya na Sikoni barakurikiranwa umunsi ku wundi. Intego ari ukugira umusaruro mwiza kandi mwinshi. Abafasha buhinzi ba Sikoni bavuga ko umurima shuri uzwi nka FFS ari uburyo bwiza bwabafashije mu guha ubumenyi buhanitse abahinzi b'icyayi. Tugira amashuri y'abahinzi mu mirima icyo twita FFS Farmer Field School, aho niyo tubigishiriza uburyo bategura umurima, mbese imirimo yose ikorerwa mu cyayi, bigatuma niba umurima washoboraga umuntu yari afite amashinga ataratangaga umusaruro mu mbuto tumuhereza, izo ngizo nizo tubaha zigatuma babasha gukura umusaruro muri ya mashinge bari bafite atarabahaga umusaruro, bituma babasha kubona umusaruro uhagije. Abahinzi b'icyayi bavuga ko ubumenyi bahawe na Sikoni binyuze mu mashuri bwabafashije mu gukurikirana ubuhinzi bwabo kinyamwuga no gufasha abasoromyi bakora mu mirima yabo. Buramfasha kubera yuko nanjye mbasha gukurikirana umurima wanjye bakurikirana n'abasoromyi barimo kuko ntabwo nasoroma umurima wose ngo nkurangize, bikamfasha no kugikorera nkareba hapfuye nkakosora mbona agafaranga ka buri kwezi. Nari mfite intozi za kaributu zirasaruraga nyuma y'imyaka ine, ubu ngubu ndayabona kinze ni muri 15 mbona baduha amafaranga. Akarere ka Nyaruguru gasanzwe gafite inganda eshatu zitunganya icyayi. Iki cyayi kiri guhingwa na Sikoni kizatunganywa n'uruganda rwa Kibeho Tea Company ruri kubakwa ndetse imirimo yarwo ikaba igeze ku musozo. Ubwo yasuraga uruganda, umushoramari Cyan Wood yavuze ko uyu mushinga wo gutera icyayi mu karere ka Nyaruguru yawugize nyuma yo kuganira n'umukuru w'igihugu, maze nawe agahitamo kugira uruhare rufatika mu guteza imbere abahinzi bo mu karere ka Nyaruguru binyuze mu buhinzi bw'icyayi. I think it's really quite exciting. It's moving ahead very quickly. Still got quite a long way to go. But the fact that we went to the Kibeho factory just before lunch is huge. Absolutely huge. Another great cost. Abahinzi b'icyayi mu karere ka Nyaruguru bashima imiyoborere myiza yibashakira abaterankunga bakafasha kubyaza ubutaka bwabo umusaruro busanzwe busharira. By'ukuri turashimira umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda ukunda abaturage be, kuko yabonye ko twari dufite ubutaka butabyaraga umusaruro kandi ikabona ko byari biduteye ubukene, adushakira umuterankunga udufasha guhinga ubwo butaka butabyaraga umusaruro. Turamushimira cyane, we yarakoze yaduhaye umuterankunga witwa Wudu wadufashije guhinga anyuze mu mushinga Sikoni. Njye ku giti cyanjye ndashima iyo nkurikije abakozi bakora nkoresha n'abo umuturage wundi mugenzi wanjye akoresha, abo bose bari kuba uyu munsi ari abashomeri, ariko uyu munsi si abashomeri, nabo barakora ku mafaranga y'iki cyayi. Nashimira cyane umuyobozi w'igihugu wazanye uyu muterankunga. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bushima cyane ubuhinzi bw'icyayi kubera uruhare rwabwo mu iterambere ry'abaturage b'akarere ka Nyaruguru, kuko ahari guhinga icyayi habaga amashyamba ashaje cyane atakigira umusaruro. Hari ubuso bwagutse bw'icyayi kuko uyu munsi dufite inganda zigera muri eshatu z'icyayi, hakaba hari n'urundi rurimo rwubakwa, kandi uyu munsi hari igera kuri umusaruro ugeze kuri toni 5,800 ku mwaka. Ku ruhande rwa Sikoni bafite ingamba zo kongera ubuso buhinze w'icyayi hagamijwe kongera umusaruro uva mu karere ka Nyaruguru. Ibi kandi bizanagendana no kongera umubare w'abahinzi bakorana nabo. Intego dufite niyo guhinga hegitari 6,400 muri iki gihe cy'imyaka icumi hagati ya 10 na 15, aho twihaye intego ko byibuze buri mwaka tugomba kujya dutera cyadufasha abahinzi guhinga hegitari 600. Aya mahirwe ni amahirwe
aboneka hake kandi aboneka gake tukaba dusoza dushima n'umukuru w'igihugu ndetse n'uyu mufatanyabikorwa Cyan Wood batekereje kuri uyu mushinga w'ingirakamaro cyane tukaba rero dusaba abaturage bataragana umushinga Skun ko bawugana kugira ngo bashobore kubyaza ubutaka bwabo umusaruro ku buryo bukwiye reka bashimire mwanya natwe mu kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi uyu munsi twarebeye hamwe ubuhinzi bw'icyayi bukorwa n'umushinga Skoni ukora mu karere ka Nyaruguru kuva mu mwaka wa 2017 kugeza uyu munsi ubuso bukomeje kongerwa ndetse n'abahinzi bakorana nabo bakomeje kwiyongera ikiganiro nk'iki n'ubutaha ukeneye zone bambaye ku kiganiro cyangwa ibindi bikorwa mu karere ka Nyaruguru wasura imbuga nkoranyambaga z'akarere ka Nyaruguru cyangwa ugahamagara ku murongo utishyurwa 41 46 ngenda ari Theo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese.